ujubesha muzima sinjya mbesha sinjya mbesha ntibinabaho nana rimwe biragucika byibura kavuga uti igiye ndababeshye kabi igiye gusa nigeze kubesha abantu nigiye nababwiye ko njya ndyama kandi sinjya ndyama ndabona none wabaye wabaye ba diamond neza neza oya bona abane akuru afata urutare ukarugeranya n'ikinongo Uh-huh. Ngo urageranya na ba diamond hey come look at this ora urafata ibuye naryo ry'isarabwayo ukarigeranya n'ikinongo nacyo cyanyagiwe super ntabwo ari umuntu upfa kugeranywa n'abantu bari bo bose Super manager, the bad man, president of the street, ambassador of the ghetto, voice of the money, the best of East Africa, the frontline commander, ATM machine, the original copy, the brother from another mother, the King Kong, super manager, the King Kong, yes, I'm the King Kong. Inspiration of the youth, from zero to hero, mtoto wa Mungu, the Konyine boy, super manager, the Konyine boy, the king of YouTube, I'm in the house right now. Nashobye none no kumenyana n'umwana wa Perezida wa Repubulika wa Cameroon Paul Biya umuhungu we Biya twahuriye yari yaje mu nama y'abashoramari umuhungu umwana wa president turamenyana arambira ya man ndamubwira DCD urumva yabonye itangazamakuru ryangezeho urimo kumvugisha ashaka kumenya uriya muntu ninde antuma habantu turagana ndamubwira ndamwereka ibyo nkora arambira you know president Paul Biya ndamubwira you know Biya I'm president of the Republic of Cameroon. I'm his son. I'm big up. What did you just say? Tangira nyine ashaka kumbwira ngo yamakaze ndamubwira no no. Yewe mfite akazi kandi koko nta muntu wamakaze. The bad man jewe. Eh, yambwiye ngo ariko se super manager ngo ko ntaje numva indimbo zawe kuri Kiss FM. Ngo ntarageza ngo kubona ngo kuri za tracing ngo za East Africa ngo barabajya mu mpfiki. Ndamubwira nti inti Kiss FM ati Nyo radio sinyizi. Manega. Ati yo radio nuyizi. None ejo nari ndi mu rugo iwanjye. Ejo. Kadogo ndamubwira ngo angaburiye kadogo wanjye. Azana ibiryo yabishiririze. Ni niko ushaka kuki washiririje ibiryo. Ati nari ndi mu kumva Kiss FM. Nyo radio yo ni radio. Urumva muri make ni radio cyane yumvwa n'ababoye. Yakane munyarwanda wese agomba kuba super manager oh shit munyarwanda wese hari bose bayobora gute umuntu wagenze kilometero 150 zirenga namaguru akava convention center mu mujyi wa Kigali akagera mu burasirazuba mu karere ka Nyagatare ahantu bita murenge wa Matimba Jesus is Lord amajoro 3 n'iminsi 3 nibyo nakoresheje ntarya ntanwe what wayobora gute umuntu aturutse muri kilometero 2 ziva hejuru kwibere rya bigo bagasimbuka kagwa hasi ari muzima ari mutaraga donebo agakovu nagize n'ubu niko turimo gukira do ngutu what tudukovu wasimbutse umusozi wa bigogwe ibere rya bigogwe urangije n'ushaka kubimenya uzabibaza abaturage batuye hari muri karagace wabaza ute se supermana ibyo twumva koko ngo yarasimbutse se nibyo cyangwa bazakubwira bati ni tiki tubaranyiboneye so reka nkwibareza akabazo k'amatsiko amaji de black uhiruka kunywa fanta ryari fanta orange cyangwa sprite cyangwa citro Funzi! Fu! Look at this. Funzi! Nzanira Fanta mwana. Sitrikonje runini ritiko. Fanta jemerukira kuyinkwera reka nze musubize icyo gisubize. Fundu. Ijemerukira kunywa Fanta hashize isegonda rimwe. Yana twarakodeshaga tukaba dufite abasubscribers What did you just subscribers Oh my god biyongera buri munsi numba saba ko
aba subscriber Jesu aba subscribers na pifra muhuriye ahantu bakabashyira muri link katuvuge ko nta namafaranga bashyizeho tuvuge ko gusa murahuye mufitanye wendi kibazo runaka mwarashogoranyije umwe yabwiye undi nabo ndagira ate mukarwana wa munesha pifla duhuye agashimo byo kurwana kubera indanga gaciro mfite nakwirukanka ya no nakwiruka ago ago narwana nawe ndarwana n'iminsi ndwane n'umuntu ndwane n'ibiki akwiruka yanesha ariko ntiyamfata oh my god nako nakojejemo kibuno amaguru mubonyeje nahita niruka ikoye Rimunarya akubomwa amumva nk'ubwonko ngufuri bukoresha butondekanya amagambo avamo interuro yo kubasubiza mubajije ubusa butakabaye gutekereza ikindi gikorwa kiterambere nta soni ariko se papa safa ayo magambo yose ududubiza uyakuye ko wowe sokuye hehe ayo ngayo utondekanya ibumbaza ubusa urambaza ngo ndimbo ndarya ntago bibona none se usanze ndimo gukata urwanda rwo guhoma inzu ubu ndimo ndashituri nk'ibirondwe ugomba kubaha umugabo wawe ese Terezo uzahanganira Greta mu byiza no mu bibi nakora amakosa nzamukosora nzakudiha nyine Greta uzakwihanganira umugabo wawe mu byiza no mu bibi wa rwose pastor ari bitihanganira nkubuze tugeze mu rugo ngasanga agona reka da nago nabyanganira nashaka kuntu muzi by'umunwa cyangwa se nkajya gusohoka nkagenda Uwundi mu inzoga ku rwego rw'uko wenda wanasinda. Mbo inzoga yo burya nta nubwo nyikunda mbaye nanayisomyeho byaba ari kwakunda umuntu yanga gusuzugura uyirwaye. Ariko ubundi ntabwo ndibona nasinze. Muze ubu ngubu mbo wenda tuvugiye nk'igihe mperukira kuyisomaho. Kera. Ni ryari? Si nk'ejo saa munani. Funda bikira Mariya n'ugiye gusenga. Nese yirize mwisemerane ndera. Muri make kuri Saint Valentin kuri we nta kivuze. Saint Valentin no gukunda Imana. Tukamenya ko buri wese ayitaba. Wajya Faisal warwarira Centre de Sade. Akano logique. Ako lo contone ne pas lo contone. Ni tukereza nawe. Ndabona biyubashye pe. Nge nta ndambara. Ayo ndambara ndambara. None monde. Papa sava. Hahi yeko. Hadashas. Ahubwo twimanukire. Ngiki? Hahiye. Umva. Amboje. Takore. Neso urajya mu bugo. Oya tugende. Tugende twagukererwa. Wamba yose. Wiki? Wagira ngo ubwo bwatoka wagira ngo ahari ntabwo nta nubwo uzi bigezweho niko none se uyobewe kubukwe mu bukwe umuntu cyangwa uranyobewe ntabwo uzi ko nitanga ntabwo uzi ubwitange ngira ako se ndimba nuko nk'umukwe mukuru giye gusaba umeze hawe ndebera aho nyumvira kandi papa sava urabizi nditanga aha hari ikintu washoyeho muri uyu mudugudu banza bahahanze musaza hari wiki Njewe natanze yange ndidekora. None se ntabwo ari ubukwe. Nidekuye nyine nka kado. Umuntu ugiye gusaba umugeni. Ahubwo se umugeni turirwa tumusaba. Baramuduha bakimbona. Nitukigera barahita bamunga. Uravugisha ukuri wagira. Ariko se ubwo ubundi ndavugisha ukuri wambonye. Banzu ndi do. Ariko se nk'umukwe muko ndimba uravugisha ukuri uragenda utyo umfasha gusaba umugeni wambaye utyo. Ariko se nambaye nya ariko mwagiye mumenye ibigezweho. Ibigezweho ni ibyo se. Ahubwo we mana we. Ndara amajini. Ahubwo nibagiwe insina we. Ariko. Yes. Akoza.
bandi mwe mushize ku ruhande ko ari abantu bari mu modoka bari bararwara amaso kare rege bari bora dabe kiganiro kitararangira rege bayereba rero niba ari umwana niba ari umugore cha ezinga nacunze ngo ndebe gaga uzi uko nta muntu ushaka guhereza niko oya nje yuburandeze cyane iranunga wa menya bome bari kuvuga ati ba mukobwa kuvuga nyisandi zona none naje nambaye ibintu birebire ngo abayambaye ngibintu ngo bire ngo bigize arya ngo abayambaye ngibintu ngo bitamufashe ngo kukiyambara kuriye ndabihindura ngariko se nguyu ngo aho yambaye ngibintu bipfutse amaboko ndabigira none se ubwo sha ikibazo cyaba kiri kuri bo gusikino nababwira cyo ni bibareba yambaye mikenyero Ikintu nababwira cyo sabe kuri bubiteke ngiye ubu nta bibazo nkigira ukubitekereza kose ukubifata nibikureba pe we nibikureba mva nakazi kawe ngiye nukunamba ngo numusilamu ngo dorukuni yambaye we byo nibikureba gumana ubusilamu bwanje nende umusilamu ku mutima sibyo ndanasenga birenze no kurusha bari ababitandiye tujye dushima umuntu akiriwe ni umuntu yarakoze ikintu kiza kimubwira kiriwe ubona ukuntu iyo umuntu yapfuye wa mupostinga akaba aribwo bibuka ngiye umuntu utampostinga ndi muzima suzapime gufata ifoto yanjye postinge napfuye ngongo nare gukundaga ngugega ngo yavugisha gukuri ndakwiyamye bimbwira ubu ngubu cyangwa ubyihorere abanzi nyarwanda urugiye gufungwa wakoze iki ngo navuze umuntu ngo namudisinze ngo bagiye kunjyana mu nkiko mu kiganiro se cyane wavuze umuntu bagusaba gusora umuhanzi yego nari navuze umuhanzi ebani biba birebire ngo management yengo yasaze ngo baranjyana mu nkiko umva ubu ni amazina yanyu ngiye kujya mvuga nzamba vuga simvuga izina ryawe abanzi nyarwanda nago muzi showbiz ngereka njye mbakurira gaho kunyuka bi nago muzi showbiz mane wa muntu arakuvuga ngo yamvuze akajya kurega nk'umwana mane ubwo maze bakaba bari aho ngaho ngo showbiz ngo nagitera imbere se gute nawe game urimo nta gufata kabisa bamuvuga akana kabyimba ngo bamvuze ngo ngiye kujyana mu nkiko kambabwiza ukuri sha umva murababaje n'iki kintu ngo nagiye muri rib showbiz ibikonje sibazi gushaka makuru sibazi gutwika sibazi gutanga makuru baba baraho ngo nifungaguye ngo marinette ngo amafime ngo yigize atya ibyo rero ngo kabuzi ngo nibwo abantu bari gukunda nago bagukunze